bakunzi bahora ho life turabasuhuje twongeye kuza kubaganirira ku buzima cyo twakora kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kuba bwiza uyu munsi tugiye kubaganira muri bimwe mu byo tubona iwacu cyangwa ku masoko bisanzwe ariko bikaba ari ingenzi cyane ku buzima bw'abantu bikaba ari ingenzi cyane mu kuturinda indwara uyu munsi tugiye kuganira ku mboga ziri mu bwoko tuzi cyane iyo bita carotte cyangwa karoti karoti ni imwe mu mboga tubona ku isoko kandi nziza cyane ku buzima bw'umuntu abantu benshi bashobora kuba bataza akamaro kayo cyangwa batayikoresha kenshi mu buzima bwabo ariko ikaba ifite umumaro ukomeye ndetse ku buryo buri wese twamushishikariza guhera uyu munsi gukoresha karoti mu mafunguro ya buri munsi kuyirya kuyibona ku meza ye akayirya mu buryo bwose ashoboye karoti rero ni imwe mu mboga ziboneka cyane akaba ari ingenzi ku buzima bw'abantu dore yuko ishobora kuribwa mu buryo bwinshi butandukanye karoti zishobora kuribwa ari mbisi zishobora gukorwamo umutobe ji zishobora kandi gukoreshwa mu buryo bita infusion cyangwa se zikashyirwa ku gice cyo ku ruhu ku mubiri nyuma mu gihe umuntu ashaka kugira uruhu rwiza karoti rero ni zimwe mu mboga zishobora kuribwa mu buryo butandukanye karoti iba nziza mu bihe byose cyane cyane ariko mu gihe idahiye cyane ukayirya ushobora kuyihekenya guhera ku bana kugeza ku bantu bashaje karoti ni ingenzi yari mbisi irahekenywa ni ikinyabijumba ikurwa mu butaka birumvikana igomba kubanza gukorerwa isuku ikarongwa neza mu mazi meza ndetse byaba ngombwa ukayiharuraho itaka cyangwa se utwo twanda tundi twasigaraho nyuma yo kuronga warangiza kuyumutsa neza ushobora kuyikata cyangwa ukahekenya ni nziza cyane ku bana dore ko ifasha amenyo yabo gukomera ikabafasha kandi gukura neza ikabafasha no kurwanya indwara zitandukanye zirimo nk'indwara z'inzoka inzoka zo mumara inzoka nka oxyure yufashe carotte umubiri biufasha kuyirwanya no kuyitsinda kandi karoti nubwo ari nziza ku bana ni nziza ku bantu bakuru ariko tutarava ku bana carotte ni nziza dore ko zituma amenyo y'abana mu gihe bari kuzikocagura bari kuzihekenya zituma amenyo yabo akomera zikabarinda kurwara amenyo acukuka zikabarinda kurwara amenyo ashirira dore ko karoti ubwayo yifitemo ibyo bita carotene ikigiramo vitamine A izo vitamine A rero ni nziza dore ko zituma abana bakura neza zifasha mu cyo bita division cellulaire ibyo ni ugukura k'umuntu aho turemangingo tuba dushobora kwikura mutundi bityo bigafasha umwana gukura neza carotte kandi zirinda indwara z'amaso yaba ari kubana no ku bantu bakuru carotte ituma umwana akura neza n'umuntu mukuru bimurinda gusaza vuba cyangwa gusaza imburagiye carotte ni nziza kandi mu gufasha umubiri kurwana no guhangana n'inzoka zitandukanye cyane cyane inzoka zo mumara inzoka nka oxyure ni utuyoka dutera gushaka kwishima mu gice cyo hasi ku kibuno dore ko ubwayo inabuza umubiri kugira indwara y'impiswi impiswi diare ni bimwe mu burwayi bushobora kubangamira umuntu ni bumwe mu burwayi bushobora guturuka ku nzoka zitandukanye inzoka za amibe n'izindi nzoka zo mu mara ibyo bita level intestino kandi karoti ni nziza cyane mu kongera ubushobozi bw'amaso mu kubona neza bikarinda uburwayi bw'ubuhumyi bikarinda indwara nka cataracte bikarinda n'izindi ndwara zijyana mu gutuma ijisho ridakora neza kurira ijisho kubabara ijisho guhuma kutabona neza karoti ni nziza mu gutuma uruhu ruba rwiza carotte muri za beta carotene zigize and lycopene mu gukora vitamine A ituma uruhu rushobora gukora utu serire dushyashya bigatuma uruhu ruguma kuba rwiza kandi rugahorana itoto karoti ni nziza mu kurinda ko haba icyo bita alteration de la peau ituma uruhu rudasaza igatuma uruhu rudapfa igatuma uruhu rutumagara igatuma uruhu rutagira icyo bita amaride igatuma uruhu rudakanyarara ngo rube rwumagaye cyangwa se rugende ruse nk'uruvuvuka karoti irinda uburwayi bwa acne ni ubwoko bw'ibiheri bikunze kuza ku isura cyangwa ku mubiri ibyo biheri binini bibangamye karoti ni imwe muri mu mboga z'ingenzi zishobora gutuma uruhu rusa neza kandi rukirinda ziriya ndwara twavugaga karoti ni nziza ku burwayi bw'igifu dore ko irinda uburwayi bw'igifu bita gastrite buriya burwayi bw'igifu bwo kubabara kugira inflammation mu gifu kugira acide nyinshi mu gifu kugira ibisebe byo mu gifu iyo ukoresha carotte wazikoresha ari mbisi wazikoresha ari umutobe wazikoresha
zitetse ariko cyane cyane iyo ari mbisi cyangwa ziri semi kwizi dahiye cyane ni nziza cyane mu gufasha igifu ni nziza cyane mu kurinda uburwayi bw'igifu kandi karoti ni nziza mu kurinda ibyo bita amasinesiti abantu benshi bakunze kugira uburwayi bw'amasinesiti cyane cyane mu gihe kirimo ibiyaga ubukonje harimo umukungugu harimo ibiyaga bitandukanye icyo gihe abantu benshi bakunze kugira ibyo bita amareji amasinesite ugasanga umuntu aritsamura ugasanga umuntu arakorora ugasanga umuntu arashima amazuru ari byiringira icyo gihe rero uyukoresha cyane kahoti bifasha umubiri kubasha guhangana no gutsinda izi ndwara z'amasinesite n'amabronchite kandi kahoti ni nziza cyane mu gutanga ubushobozi ku mubiri mu kubasha gukira ibisebe n'ibindi bibazo bishobora kwangiza ibice bitandukanye by'umubiri. Karoti ni nziza cyane mu gukaruma igifu ku bantu bakunze kubabara igifu bagira ya acidite nyinshi, acide nyinshi yo mu gifu nk'uko twari twabibabwiye. Kandi kahoti igira akamaro gakomeye mu kuringaniza imisemburo yo mu mubiri wacu. Karoti ni nziza cyane ku bantu bafite ikibazo cy'umwingo n'abantu bagira ibibazo cyo gice cy'imvubura gishinzwe kuvubura umusemburo wa tiroide cyangwa wa tiroxine rero ku bantu bagira ikibazo cy'umwingo kahoti ni nziza kuyikoresha kugira ngo twirinde ibibazo by'umwingo n'ibibazo bindi bikomoka kuri icyo kibazo cy'imisemburo itaringaniye kandi kahoti ifasha cyane abadamu mu kurinda no kubuza ibibazo byo mu mihango itameze neza imihango myinshi cyangwa ibura dore ko kahoti igira uruhare rukomeye cyane mu kurinda icyo bita dysmenorrhea ikarinda nibyo bita depression nervose ni kwa guhangayika kumva wacitse intege kumva uramburuye kumva ntumeze neza kumva ntiwishimye iyo depression nervose ako gahinda gakabije uwo munaniro ukabije uko kwigunga uko kugubwa nabi kahoti uyikoresha cyangwa uyikoresha kahoti mu mafunguro yawe uyikoresha ku buryo bukwiye buhagije birinda umubiri wawe kugira icyo kibazo cya depression icyo kibazo cyo guhangayika icyo kibazo cyo gucika intege ku bwonko icyo kibazo cy'umunaniro ukabije. Rero ni gute wakoresha kahoti kugira ngo wumve umeze neza cyangwa se kugira ngo ugere kuri biriya byose twasobanuye birimo kurinda uburwayi butandukanye uburwayi bw'amaso uburwayi bw'amenyo uburwayi bwa diyare ubw'igifu n'ibindi bitandukanye twabasobanuriye kahoti ushobora kuyikoresha mu bice twabivuzemo ushobora kuyikoresha ari mbisi ukayironga ukayihanagura neza kumuka ugakuraho ugahanaguraho utu twanda tw'inyuma ushobora kuyiharura then warangiza ushobora kuyikatamo uduce ukahekenya ushobora no kwihekenya ubwayo ariko ni byiza cyane guha abana kahoti bakazihekenya cyane cyane abana batangiye kumenya guhekenya kurya no gukanjakanja ibintu bikomeye mu gihe ari gushobora guhekenya kahoti bimurinda uburwayi bw'amenyo bituma umwana akura neza bimurinda indwara z'inzoka kandi bimufasha kumererwa neza no kumurinda indwara zitandukanye twavuze haruguru no ku bantu bakuru barazikenera muri ubwo buryo kandi ushobora kuyikoresha mu buryo bwa ji. Ji ya kahoti ushobora gufata nk'ikirahure cya kahoti buri munsi iyo ji ushobora kuyivangamo umutobe w'indimu ushobora kuvangamo umutobe wa pome iyo mitobe umutobe iyo ufashe umutobe wa kahoti ukavangamo citron cyangwa se pome urushaho kuryoha kandi ugatanga intungamubiri zihagije ku mubiri w'umuntu umuntu akeneye gukoresha nibura hagati y'ikirahure kimwe kugeza ku birahure bibiri ku munsi ushobora gukoresha nibura kahoti ukayirya nibura inshuro eshatu cyangwa se inshuro zirenze enye mu cyumweru. Kahoti ni nziza kandi inakoreshwa mu buryo bwa external application cyangwa se infusion aho bakata bakomeka ku bice bitandukanye kugira ngo barusheho gusa neza. Karoti rero iribwa mu buryo butandukanye ari mbisi ari tetse mu kuyiteka wirinda kwihisha cyane kugira ngo tudatakaza za ntungamubiri mu buryo bwo ko ubushyuhe bushobora gutuma ubushyuhe bwinshi iyo utekesheje imboga zigashya cyane zitakaza zimwe mu ntungamubiri amwe mu mavitamine. Ni byiza kutaziteka ngo zihishe cyane uruzikora mu cyo bita semi-cuit urazihisha gake ariko ntizishye ngo zihwane. Kahoti kandi ni nziza mu buryo bwose dore yuko ubwazo zinarinda diyare nk'uko nabibasobanuriye zikarinda ibyo bita amaparasite intestino za ndwara z'inzoka. Ni byiza kandi kuba warya nibura mu gihe ushaka kwirinda indwara z'inzoka zirimo nka guziyure cyangwa za nzoka zijyana mu gutuma igice cyo ushaka kwishimashima wakoresha kahoti ebyiri mbisi ukazihekenya nibura ebyiri buri gitondo mu cyumweru cyose. Kahoti kandi nanone ushobora kuzikoresha wazirapye cyangwa zikoresheje muri blender ukagerageza kuzigira ntoya icyo gihe ni ku muntu udashoboye nko gukanja kanja kandi
nabyo bitanga intungamubiri zihagije nk'uko wazikoresha ari mbisi. Karoti rero ni nziza nk'uko twabibasobanuriye, ni nziza cyane dore ko zifasha mu gukura, zifasha mu gukura imyanda mu mubiri, zifasha kandi mu kudezintoxika cyangwa mu gukura ya myanda mibi mu mubiri mu buryo buhagije, zigasohora imyanda, yewe zinasohora imyanda ya nicotine, ni imyanda ituruka ku kunywa itabi. Abanywa bitabi turabashishikariza gukoresha kurya karoti nyinshi buri munsi, kugira umubiri wawe washe guhangana n'ingaruka za ya nicotine za ryatabi, kugira ngo biturinde za ndwara harimo n'indwara z'ibihaha nk'amakanseri n'izindi ndwara zishobora kwibasira inzira y'ubuhumekero nk'uko twabibasobanuriye, muzirimo amasinezite, izimo amabronchite n'izindi. Karoti kandi ni nziza mu gutuma habaho kumubiri wongera gukora regeneration cyangwa wongera gukora akugara ko mu nzira z'ubuhumekero, bityo bikaturinda kwangirika kw'inzira z'ubuhumekero. Dore ko karoti kandi ubwayo inafite n'ubushobozi buhagije bwo gutuma nyine umubiri umera neza, uruhu rusa neza n'ibindi. Karoti ubwayo ni nziza kandi ni ingenzi, ariko mu minsi ya none hari abantu bashobora kugira ikibazo cyo kutabona karoti zihagije cyangwa zimeze neza, bitewe n'igihe zishobora kumara ku masoko, igihe zishobora kuba zarahinzwe hakoreshejwe nda nk'amafumbire menshi. Icyo gihe rero mu gihe udashobora kubona karoti, waragize ikibazo cyo kubura zimwe mu ntungamubiri zikomoka kuri karoti, tuvuge nko mu gihe ufite ikibazo cy'amaso utabona neza, ufite short sight utareba kure, cyangwa se ureba ibikezi, cyangwa se ufite uburwayi bwa rwose bw'amaso. Icyo gihe dukenera zimwe muri products zikozwe mu bikomoka kuri karoti, ariko zikabamo n'izo ntungamubiri ku rugero ruhagije. Aha niho tubasobanurira izo bita beta carotene and lycopene, ni imwe muri products zikorwa mu bikomoka kuri karoti, zikaba zifite ingano ihagije ya vitamine A, ingano ihagije ya beta carotene and lycopene, akaba ari ingenzi cyane. Ni zimwe muri products zikomoka kubikomoka ku bimera naturel, kandi zikaba zifite izo ntungamubiri nababwiraga, zirinda umubiri, zirinda amaso, zirinda inzira z'ubuhumekero, zirinda ibice bitandukanye by'umubiri, zikaburinda cancer, dore yuko zinatuma umubiri ushobora gukura neza, zikaburinda indwara zitandukanye, yaba ari indwara zo mu gifu, indwara zo mu buhumekero, yewe na za ndwara nabasobanuriraga zirimo nk'amabronchite, amasinezite, kudakura neza, uburwayi bw'amaso, uburwayi bwa prostate. Aha beta carotene rero iza kuba igisubizo mu gutanga supplement cyangwa mu gutanga iby'umubiri ubura bikomoka kuri karoti cyangwa mu bikomoka kuri bimwe muri karoti. Aha rero beta carotene ni product nziza yongerera umubiri vitamine A, ikawongerera ubwirinzi, ndetse ikawufasha kwirinda indwara zirimo nk'indwara ya kanseri. Indwara ya kanseri mu gihe ukoresheje beta carotene bifasha umubiri cyane kubona ubushobozi bwo gukora uturemangingo dushyashya no gukura mu mubiri ibyo bita free radicals, ni ubwoko bw'imyanda iturukaho umubiri kunanirwa no gukora nabi, bikaba byajyana kuri bwa burwayi burimo n'uburwayi bwa kanseri, cyane cyane aha twavugamo nka kanseri ya prostate. Beta carotene ni ingenzi cyane mu gufasha prostate gukora neza. Prostate ni urugingo rw'imbere ku mugabo rufite akazi gakomeye mu kongera amasohoro, kandi ikagira umumaro ukomeye mu gutuma mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina umugabo yumva amerewe neza, ikanarinda acidite cyangwa se gutwikwa n'inkari muri cya gice nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina. Prostate igira akamaro gakomeye mu kongera ingano y'amasohoro ngo twabasobanuraga. Kandi beta carotene yifitemo ubushobozi bwo kongera ibice by'umubiri, ubushobozi bwo gukora neza birimo twaturemangingo. Rero ku bagabo bafite hejuru y'imyaka 50 bose bakenera gukoresha beta carotene, na mbere yaho dukenera gukoresha beta carotene kugira ngo twirinde za ndwara, kuko kwirinda biruta kwivuza. Mu gihe wakoresheje beta carotene mu buryo buhagije, bikurinda indwara ya prostate, bikurinda kubyimba kwa prostate, birinda kanseri ya prostate, birinda gukora nabi kwa prostate, kandi bikagabanya n'urugimbu rwinshi mu maraso. Beta carotene ni ingenzi mu gufasha kugabanya imyanda itandukanye, iyo bita free radicals, n'indi myanda isohoka mu mubiri kubera beta carotene. Kuko beta carotene yifitemo ubushobozi bwo kurwanya no gukura imyanda mu mubiri, ikigiramo ubushobozi bwo gufasha ibice bitandukanye by'umubiri gukora neza, dore yuko ubwayo ifite n'ubushobozi bwo gufasha amagufa gukomera, ifasha amagufa, imitsi n'imyakura gukora neza. Ariko tutibagiwe yuko mu kazi ka mbere ikora kayo gakomeye harimo kurinda indwara zitandukanye, zirimo indwara z'amakanseri, zirimo indwara zo gukora nabi kw'inzira z'ubuhumekero, zirimo indwara z'amaso, zirimo indwara zo gusaza no gutakaza imikorere myiza y'umubiri. Beta carotene ni nziza, birahagije gukoresha beta carotene ebyiri
inshuro imwe ku munsi bikagufasha kwirinda izo ndwara twabasobanuriye cyane cyane indwara z'amaso indwara z'imikorere mibi y'umubiri zirimo indwara za prostate ku bantu bakuze harimo indwara z'ama cancer ku bantu abari bo bose kandi nziza ku bana kuko ituma bakura neza igatuma bakura neza mu gihagararo mu bwonko no mu maranga mutima yabo beta carotene nziza mu gufasha umubiri gukora neza ni product y'ingenzi naturel ikomoka ku bimera birimo n'amakahoti kandi beta carotene ni ingenzi ku muntu wari we wese guhera ku bana kugeza ku bantu bakuru nta ngaruka nimwe igira ku muntu uyikoresheje dore yuko ifite n'ubuziranenge bw'ibigo mpuzamahanga birimo nka FDA Food and Drug Administration ni ikigo cy'abanyamerika beta carotene ubwayo irihagije kuri vitamine A umubiri ukenera beta carotene wayisanga aho dukora mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura muri etage ya gatatu mu muryango wa 302 ukayikoresha ukagira ubuzima bwiza beta carotene nta muntu utayikoresha beta carotene ijana ku ijana n'umwimerere mwaduhamagara kuri 0788689813 turabashimiye cyane gukurikira ibiganiro byacu mwibuke gukora subscribe kuri Horaho Life Rwanda kugira ngo umenye amakuru ku buzima buri gihe mubona amakuru yabafasha kubaho neza murakoze cyane mwari kumwe na muganga wanyu Dieudonné Uwizeye.